Muraho, nubwo rero mpora mbashishikariza gusoma ibitabo, nzi ko kubibona hari igihe bisaba bije nini, cyangwa se bikaba byaba n'imbogamizi ituma udasoma neza. Kugira ngo rero ugendane natwe mu mwaka w'2022 na 2022, ngiye kubaha impano y'imbuga esheshatu ushobora gukuraho ibitabo ku buryo bwa PDF. Imbuga rero enye ukaba wakuraho ibitabo by'Icyongereza ndetse n'izindi ndimi. Imbuga ebyiri ukaba wakuraho ibitabo byanditse mu rurimi rw'Igifaransa, aho ni kuri murandasi. Ibitabo byanditse mu Kinyarwanda rero ntabwo PDF zabyo zoroshye kuboneka, gusa niba ubishaka ushobora kureba mu masomero mu Rwanda cyangwa se ukaba wanabigura ibyo bitabo kuri Amazon. Nizere ko muryoherwa n'iyi video kandi intangiriro z'umwaka zikomeje kubabera nziza. Umuntu ujya unyandikira inbox, urabizi ko iyi website nyikunda, urashyira muri Google Z Library, uklike kuri link, ujye ku bitabo, baraguha ipaje ya mbere, ukaba wakandikamo ibitabo byinshi wifuza. Reka dufate n'urundi rugero, wenda turebe nka Psychology of Money, turebe ko bayifitemo, iki gitabo urabona ko gihari, hakaba hari n'ibindi bitabo byinshi bigiye kumera nkacyo. Ndashyira muri PDF, nubwo nsa nkaho mfite PDF, ngiyi version, urabona ko igitabo cyose cyiza cyuzuye mu gihe loadinga, page zose zisanzwe n'abandi bantu basoma. Igitabo, urubuga rwa kabiri rero ni Project Gutenberg. Ahangaha naho bakaba bafite ibitabo byinshi bitandukanye cyane, n'ibya kera birimo nk'ibitabo byo mu mateka n'ibindi. Iyi website ya gatatu rero ikaba yitwa Open Library, abafata screenshot, iki nicyo gihe cyanyu, ukaba ushyira juste muri Google Open Library, ukaba wakibonera urubuga, ubundi ugashyiramo ibitabo bitandukanye. Urubuga rwa kane rero ni manybooks.net. Ukaba naho wahakura ibitabo byinshi bitandukanye. Reka turebe nk'igitabo, wenda se ibitabo by'abana, dore ko n'abana tutagakwiye kubibagirwa. Ushobora kubonamo amadese anime ndetse n'ibindi kugira ngo ntabatinde. Reka dukomeze. Za mbuga rero navuga ko ushobora gukuraho ibitabo by'Igifaransa, ni imwe muri izo mbuga ni Gallica, nizere ko mbivuze neza. Ukaba wakuramo ibitabo bitandukanye, histoire, littérature, science, histoire de Limoges. Ni urubuga na rwo ushaka gukuraho ibitabo by'Igifaransa. Urubuga rwa nyuma rero ni urubuga lire en ligne. Aha naho ukaba wakuramo ibitabo bitandukanye. Abantu rero bakunda za bande dessinée mwazibuze, mujya mumbaza ngo bande dessinée mwazikura hehe? Ahangaha ni hamwe mu mbuga ushobora kwikuriraho bande dessinée nk'iyi ngiyi, ni imwe muri zo. Nizere ko rero nk'uko nari nabikomojeho umeze neza kandi utazongera gucikanwa no gusoma ibitabo ngo kubera ko wabibuze cyangwa se byaguhenze. Ibihe byiza rero, ndabakunda, nkaba nitwa Ubukize, Uwiteka akomeze kubarinda.